Mwaramukanya amahoro nshuti bavandimwe. Uyu munsi ni ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 7 umwaka w'2020. Ni umunsi abayezuwiti bizihiza w'umutagatifu Inyasi wa Royora wabashinze. Uyu munsi umusaserdoti yitwa wadusomeye misa kuri Paruwasi Vigina Pacis Remera i Kigali mu Rwanda yitwa Jean-Baptiste Ganza Gasanana. Mukuru w'abayezuwiti wo mu Rwanda no mu Burundi. Yongeye kutwibutsa mbere yuko tuzirikana ku masomo matagatifu kuko yongeye kutwibutsa atubwira mu mateka makeya y'umuryango w'abayezuwiti ndetse aza no kutubwira uburyo ufitanye isano n'amasomo matagatifu y'uyu munsi dusanga mu gitabo cya Yeremiya ndetse n'Ivanjili dusanga mutagatifu kwa mutagatifu Luka umutwe wa 13 umurongo wa 54 kugera kuwa 58. Yatangiye atubwira gake ku muryango w'abayezuwiti washinzwe na mutagatifu Inyasi wa Royora atubwira ko waje kuvanwaho na Papa Clement wa 14 mu mwaka w'1773 uza kongera kugarukaho nyuma y'imyaka 41 uzanywe na Papa Pio wa 7. C'est donc le pape Pie VII qui a restauré la compagnie de Jésus, des jésuites. Bamaze imyaka 41 kubera imyaka 41 batabaho barabasibye kubera umupapa wa Royora icyo gihe babasiba ntiyari yishimiye. Yari ari ku gitutu cy'uko nyine indi miryango itishimiye abayezuwiti kuko bari bari kuyibangamira mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Yongeye kutwibutsa nanone ko bifitanye isano nyine n'amasomo matagatifu y'uyu munsi kubera ko abayezuwiti nabo bari bafite ubutumwa bwo kujya kubwiriza ariko abantu batabishimiye. Niyo mpamvu rero yaje kutwereka ko mu ivanjiri Yesu mu ivanjiri Yesu uyu munsi mu ivanjiri yo kwa mutagatifu kwa mutwe wa 13 umurongo wa 54 kugera kwa 58 Yesu ntago yakiriwe iwe iwabo i Nazareti. Yagiye kubwirizayo yajyanye ubutumwa ariko abavandimwe inshuti abamuzi kubera ko bamuzi bamubaza bavuga bati yuso kwa runaka ntituzi bashiki be ubu ngubu ntituzi abavandimwe be ntituzi ababyeyi be turamuzi nta kintu atubwira. Umusaserdoti rero yongeye kudusangiza atubwira ko ijambo ry'Imana dutumwe tugomba kugira kurijyana uko ryakabaye ryose tutitaye ku bitotezo tutitaye ku bibi tuzagirirwa tukarijyana uko ryakabaye ryose tutariciyemo ibice ngo tugire ibyo dusiga tujyana ibindi. Yongeye kuduha urugero ko muri apartheid suko abahanuzi batari bariho bari bariho ahubwo ibyo babwirizaga byagomba kuba byajonjowe ibyo dushaka bagakuramo ibyo bagomba kubwira hakaba n'ibyo batagomba kubwira abandi. Niba barigishaga abantu urwango ahantu wahigisha urwango bakakuramo bagashyira ahari ku rwango aharuhemberera. Niyo mpamvu apartheid yari iriho suko abahanuzi bari babuze ahubwo bari bahari ariko bakabwirwa ibyo bagomba gukuramo. Natwe rero mu butumwa duhabwa nk'uko umusaserdoti yabigarutse uwabatijwe wese abahawe ubutumwa wo kuvuga ijambo ry'Imana ryose uko ryakabaye atariciyemo ibice adakuyemo uduce adakuyemo udusigisigi na tumwe. Yongeye aduha urugero rw'umuntu wakundaga gusenga umubyeyi agasenga isengesho rya Dawuri mu ijuru ariko twayagira hahandi bavuga ngo utubabarire ibicumuro byacu ahavuga ngo nk'uko natwe tubara baducumuyeho agasimbuka akasimbuka akagira ubwoba kuko yumva ko mu mutima we atigeze ababarira iryo jambo rigira icyo rimubwira. Natwe rero bavandimwe tuzirikane icyo kintu tugiha agaciro kandi twemere ijambo ry'Imana nk'uko twabatijwe ababatijwe turijyana uko ryakabaye ntituricemo ibice kandi rigira akamaro abaryumva ndetse n'abiteguye kuryakira. Umusaserdoti rero yakomeje kutwibutsa ko tugomba kubera abandi tutagomba kubera ikigerageza abandi. Duhe urugero rw'abasaserdoti ushobora kujya gusinda bakajya kumuterura yasinze akaza urumva nta yatubwiraga uburyo twibaza ukuntu byaba bimeze umuntu yaramutse yasinze ikintu yaza kubwira abantu mu kiliziya.
Muri rusange rero umusaseridoti yashoje atubwira ngo kuba twarabatijwe twahamagariwe ubutumwa, twahawe ubutumwa, kandi ubutumwa Imana yaduhaye tugomba kuvuga bwose uko bwakabaye, tudakuyemo n'agace na kamwe, twirengagije ibitotezo uko byaba bimeze kose. Murakoze.